Mugihe utari uhari, nararaga ndira ijoro ryose. Ntawe ndi hafi ngo mubwire ibyanjye. Ntawe mbona natura gahinda. Mbese ntawe nabwira ikindiza. Ibihumbi by'amarira yanjye yagwaga ku birenge. Mugihe utari uhari, numva gisi yanyanze. Mbaza umutima wanjye impamvu utamburiye nimba ari njye wari umunyamakosa. Mugihe utari uhari, nakoze ibyo nagombaga gukora. Nize kubaho tutari kumwe. Watumye nizera ubwanjye. Tumye nizera muri njye. Nize gukomera. Nabaye mushya mbyiyumvamo. Ibyemezo nafashe byari byo. Mugihe utari uhari. Uko imyaka yagiye ihita, ibihe byarakomeje, ubuzima nabwo buhindura paje. Mugihe utari uhari, nagerageje kumenya ibitaranyishe cyangwa ngo bintere agahinda, kuko ari byo byamfashije gukomera. Mugihe utari uhari, ibintu byose byarahindutse, ubuzima bwanjye buhinduka ukundi, kuko aho nisanze ntazi niho hatumye menya uwo ndiwe wanyawe. Mbese isi yanjye yarahindutse. Mugihe utari uhari, nize kubaho njyenyine. Mpagarara ku maguru yanjye yombi kugira ngo nubake aho nziti wanjye. Aho niho ndi uyu munsi. Ikigero cy'ubuzima ndiho uyu munsi, ndacyari njyenyine kandi mfite ubwoba. Ndibaza iherezo ryabwo. Ndacyarwana n'amakimbirane ari mu mutima wanjye, kandi ndifuza ko ibintu byahinduka ngo nsubire aho nahoze. Mu bihe byahise, mu bihe bya mbere, mu bihe nakundaga, ntiwari uhari.